Ikaze mu kiganiro RSOG Talk Show, ikiganiro mugezweho nanjye Ange buri wa gatanu isaa 11:30 z'umugoroba kuri televiziyo y'u Rwanda. Uyu munsi rero ntabwo ndi jyenyine muri studio, ndi kumwe n'abadogiteri batandukanye, ariko uyu munsi ndi kumwe na Dr Emmanuel Manirakiza. Ikaze muri studio. Murakoze cyane. Yego, ndi kumwe na Dr Josiane Niyonsaba. Ikaze muri studio. Murakoze cyane. Yego. Umuntu ashobora kwibaza ngo tugiye kuganira ku ki uyu munsi? Tugiye kuganira ku ndwara ya infection ifata imyanya y'ibanga y'abagore. Tugitangira, ese infection ubundi ni iki? Ifata ite? Umuntu wayirwaye agomba kwitwara ate? Niyo mpamvu Dr Emmanuel agiye kudusobanurira mu by'ukuri magambo arambuye infection ni iki. Iyo tuvuze infection ni uburwayi buterwa na microbe, ariko ishobora kwataka umubiri w'umuntu ariho hose, habe mu maraso, habe mu bihaha, habe ku myanya ndangagitsina. Hano nituvuga ku myanya ndangagitsina cyane cyane kuzataka abagore, kuko arizo turi bwibandeho uyu munsi. Yama microbe cyangwa bwa burwayi bufata mu myanya y'ibanga y'umugore, cyane cyane ugasanga niho igiye ikurira, iterwa na microbe zitandukanye turaza kuzivugaho. Noneho akenshi umumama cyangwa umudamu wazirwaye agatangira kugira ibimenyetso birimo kuribwa, kugira uruzi ruva mu gitsina, gushaka kwishima, ndetse n'ibindi tugenda tuvugano gake gake, nibwo ashobora gutangira kuvuga ko yagize infection. Dr Josiane, urebye mu by'ukuri iyi infection uburyo ifata n'ibimenyetso amaze kutubwira, iyo umuntu ukiyitangira kuyirwara biba bimeze bite? Bitubwiye mu magambo arambuye. Murakoze cyane. Umuntu wagize infection cyangwa se umuntu wafashwe n'izo microbe nk'uko Dr amaze kubivuga, hariho igice kimwe cy'abantu batangira nta bimenyetso bafite, ndetse hariho n'abagira ibimenyetso bakerewe. Bimwe rero muri ibyo bimenyetso yabimugejejeho, harimo kuzana uruzi mu myanya y'ibanga, nko kwishimagura, abashobora kubabara mu nda, mu kiziba cy'inda, hariho abagira udusebe ku myanya y'ibanga se, ibimenyetso bitandukanye bitewe n'uburwayi na microbe iyo ari yo. Ikibitera ni iki rero? Ikibitera ni izo microbe zitandukanye zo mu buryo butandukanye, dushobora kuvugamo zimwe zikunze kwibasira imyanya y'ibanga y'abadamu cyangwa se igitsina gore, harimo nka trichomonas, hari abazize n'abayumva, harimo candidiasis, zimwe na zimwe dutabasha kubonera ikinyarwanda, ariko bitewe n'uburyo tuzipima tuzibona tutakazibona. Harimo n'izindi ziterwa na bagiteri, mu rurimi rw'amahanga twita bacterial vaginosis. Izo zose zishobora kugira ibimenyetso zisa, ariko nanone zishobora gutandukana bitewe n'izazo, bitewe n'umuntu ku giti cye. Hari icyo mwongereraho? Icyo namwongeraho ni uko iziriya ndwara akenshi zo mu myanya ndangagitsina zigira ibimenyetso bigiye bitandukanye akenshi, nubwo hari ibihuriweho, ariko bitewe n'ubwoko bwa microbe cyangwa infection wagize. Ni ukuvuga ngo nk'uko yari yabivuze, abo uzasanga barwaye izo za trichomonas basanga bafite uruzi rutandukanye n'ubwo abarwaye candidose. Hamwe usanga bafite uruzi rufite ibara ry'umweru rifashe, kandi babone bafite ibara ry'icyatsi kibisi. Hari abazagira udusebe gusa, ni urugero abazaba barwaye nka za mburugu, ariko abarwaye nk'umutezi nabo bashobora kugira uruzi ariko bakanaryaryatwa cyane. Ibyo byose ni ibimenyetso bigenda bitandukanye umugore ashobora kugira, nubwo akenshi usanga mu kinyarwanda abadamu n'abamama babirwaye byose usanga bamwe mu gice kimwe bakoresha ngo yarwaye intandamyi, abandi ngo yarwaye, byose bakabyita trichomonas, bambwiye ko ndwaye za trichomonas zidakira, ariko ibimenyetso biba bitandukanye bitewe na microbe yabiteye. Ukiri aho ngaho, hari abantu cyangwa abagore bakunda kuza babagana bafite izi infection. Ni ubuhe bwoko abantu benshi usanga bahuriyeho? Kuri iki gihe nk'uko yari yaza abivugaho, izo bita za bacterial vaginosis usanga ari nyinshi cyane. Usanga ari nyinshi cyane kuko ubusanzwe zurira no ku ma microbe dusanzwe tubana nayo, kuko burya umudamu hari microbe asanzwe abana nayo zishinzwe kumurinda, zishinzwe kurinda hariya hantu, zimeze nk'abasirikare bahariya hantu. Ariko baza kwivumbura cyangwa baba benshi ku kigero kirenze, cyangwa habaho izindi mpindagurika zijyanye no guhinduka kwa acidite yo mu gitsina ndetse n'ibindi bikorerwa mu gitsina, ugasanga
zihindutse uburwayi, abo bakunda kugaragara ku kigero cyo hejuru. Za candidoze, abantu benshi bakunda kuvuga ngo mbona ibintu by'umweru biva mu gitsina, hakiyongeraho trichomonas, izo usanga arizo ziri ku kigero cyo hejuru, bitabujije ko na ziriya zindi bita sexuellement transmissible, bitabujije ziriya mikorobe zitagaragara za HPV zitera kanseri y'inkondo y'umura n'izindi nazo ziba zihari, ariko zo usanga zidakunze kugaragara cyane cyangwa zikagaragara muri gurupe imwe y'abantu, nka ba bandi tujya tubona wenda bakora ibikorwa byo gucuruza umubiri n'ahandi, ugasanga bagenda banduza bagenzi babo cyangwa nabo babanduza, ugasanga ni muri iyo gurupe irimo. Uvuze kuri ibyo ngibyo mpita nibaza Dr. Josiane, urebye mu by'ukuri tuvuge umuntu arabagannye amusanze ayirwaye, ni ikihe kindi byangiza ku mubiri we cyangwa bishobora kumutera izihe ndwara mu gihe yagaragayeho iyo infection? Umuntu utugannye birumvikana uburwayi bwose mu mubiri w'umuntu bugira ingaruka iyo butavuwe hakiri kare, butavuwe neza. Noneho by'umwihariko izo infection turi kuganiraho, turi kuvugaho zifata mu myanya y'ibanga, zitavuwe neza kandi ngo zivurirwe buri gihe, zishobora kumutera n'ikibazo cy'ubugumvahare, umuntu akaba yabura n'urubyaro bitewe n'uko uko zifata igice cy'imiyoborantanga, igice cy'umudamu yibarukiro, zishobora kugenda zikatuma imiyoborantanga isiba, bityo gusama no gutwita bikaba bitabaho. Yego. Ni izihe mbogamizi ubona zigihari mu rwego rwo kugira ngo tubashe guhashya iyi ndwara? Ubundi iyo urebye zino ndwara ukazivuga ku bantu bize cyangwa basobanuza wumva byoroshye, ariko iyo turebye abaturage muri rusange hariya mu cyaro bamwe ntibanabyitaho, bakumva ngo ni ibisanzwe ku mubiri, bijyaniranye n'ubuzima babaho, bijyaniranye n'isuku nke benshi bagira, aho usanga umuntu kumesa no guhindura akenda k'imbere ari rimwe mu mwaka, aho usanga gukaraba ari uko agiye mu bukwe cyangwa mu misa, uba usanga abantu benshi bivuza batinze. Kuza kwivuza batinze ni imwe mu mbogamizi dukunda kugira. Ugasanga zaramurenze, zageze ku cyiciro zishobora gutera bwa burwayi bwo mu nda imbere, ari nabwo bwakwataka imiyoborantanga bukamukuzamo kutabyara. Harimo abantu benshi bakunda kwigurira imiti, ibyo bita automedication, akazaza kwivuza yarazengurutse imiti yose iriyo n'itariyo, none ugasanga yagize icyo bita resistance. Imiti dusigaye dukoresha ugasanga ntikimuvura kuko yahamagaye umuturanyi runaka aramubwira ati ngewe banyandikiye agapomade ndisiga ndakira, nawe agahita ajya kukagura kandi badahuje uburwayi. Aho ngaho usanga ari imbogamizi ikomeye cyane, ndetse ibyo no mu basirimu cy'abanyamujyi barabigira, ko bitwaza ko batabonye umwanya, abandi bakitwaza ko atajya imbere ya muganga ngo ajye kwambara ubusa imbere ya muganga kandi yarumvise ko mugenzi we nawe yabiguze, undi akumva ko hari akanini gakiza, undi akumva ko ashaka kwicara mu mazi ya rumari gusa akamufasha, none ugasanga ntibaza kwivuza. Ikindi wenda n'uburyo kidupima mu malaboratoire yacu menshi, uhereye ku bigo nderabuzima hasi namwe mu maklinika aciriritse usanga bapima bakavuga ngo utunyangingo tumwe na tumwe, ariko ntibagaragaze rero iyi infection ufite yatewe n'akahe gakoko, iravurwa n'uwuhe muti kugira ngo tumenye umuti tuguha. None mu kuvura ugasanga ni nko kugenekereza, ibyo nabyo bishobora kugenekereza ugasanga niba washaka kuvura iyi mikorobe urahushije uvuye iriya. Izo ni zimwe mu mbogamizi nazo dukunda kugenda duhura nazo. Dr. Josiane, ni ubuhe buryo cyangwa se ni iki mukora kugira ngo mwigishe aba bagore kugira ngo babashe kwirinda izi ndwara za infection? Nkomeje no kubyo yaravuze, wenda ngize icyo najya mu mbogamizi dukunda guhura nazo, dufite abana batoya, abana b'urubyiruko bo batinya no kwivuza batekereza ko iyo bamubona muri serivisi ya maternité aje kwivuza abantu bari butekereza ko atwite, cyangwa se atekereza ko ahari muganga nabibona ashobora kugira undi muntu abibwira. Urubyiruko hano turacyafite imbogamizi yo kubavura kandi indwara nabo ibigacemo. Iyo ni imwe mu mbogamizi yo kuba batinya kuza kwivuza batekereza ko hari ibindi bintu bitekerezwa nyuma y'ubwo burwayi kandi ntabyo. Tugarutse ku kindi kibazo rero mwari mumbajije, nari mubajije ni iki mukora kugira ngo mufashe? Kimwe mu byo dukora harimo nk'ibyo cyo kwigisha abantu be gutinya
uburwayi mu bundi ni uburwayi busanzwe kandi ni uburwayi buvurwa bugakira. Ikintu cya mbere duheraho ni ukubigisha, abashije kutugana ni ukubigisha uburyo basuzumisha hakiri kare, usuzumye agasanga arwaye tumugira inama ko n'umutware we yaza akivuza agahabwa imiti kuko murabyumva iyo umwe arwaye na mugenzi we ashobora kubwandura mu buryo bworoshye cyane. Icya kabiri rero umuntu bwamaze kugaragaraho araza tukamusuzuma, tukamukurikirana, tukamusabira ibizamini akavurwa mu buryo bwa nyabwo. Hanyuma ikindi nk'uko ari uburwayi bwandurira mu myanya y'ibanga, tunabagira inama yo kwifata, udashoboye kwifata agakoresha agakingirizo kugira ngo twirinde zimwe muri izo ndwara tunirinde n'izitagera muri zo. Reka noneho Dr Emmanuel, reka noneho turebere umuntu araje afite iyi ndwara musanze arayifite, ni igiki cya mbere mukora? Nk'uko yarabivuze ikibanza burya ni ukwigisha kuko umurwayi aza abagana ababwira ibimenyetso yahuye nabyo. Rimwe na rimwe akaza yaranatinze nk'uko nabivuze, ababifata nk'ibisanzwe, ababanje gukoresha imiti itari iyo yabwiwe n'abandi, ababanje kugira ipfunwe ryo kuza kwivuza avuga ati nibabona ngiye kwivuza ama infection baravuga ko nasambanye umugabo wanjye cyangwa undi namenya ko nivuje ama infection arankeka ko muca inyuma. Akaza ugomba kubanza kumuhumuriza, ukamwakira ukamuga ko ari uburwayi nk'ubundi, yamara kukubwira ibimenyetso byose afite ukamusuzuma. Iyo amaze kuza uramusuzuma, hari ibyo ureba niba ari udusebe duhari, hari igihe ureba urwo ruza kubwira uko rufite, niba ruri ku myanya y'ibanga y'inyuma cyangwa byarageze imbere, mwarangiza mugafata ikizamini kijya muri laboratoire. Muri laboratoire bakabaha ibisubizo bigaragaza neza ubwoko bwa infection afite, hanyuma noneho mukaba mwabasha kumwandikira imiti, yashoboka mukamuha kumukurikirana, ariko mukanamwigisha uko yakwitwararika nyine nyuma yaho. Niba akeneye kuzana umuparteneri we nawe kwivuza, niba akeneye kwirinda aho yanduriraga kuko arabandurira mu matoilette, mu mazi bakaraba, muri ya mibonano mpuzabitsina idakingiye cyangwa yakavuyo, ibi byose ukamwigisha kugira ngo umufashe kugira ngo ubutaha atazongera kurwara iyo ndwara. Ariko ukanamwigisha uko ashobora kubana n'abandi muri societe, baba bashobora kwanduza cyangwa bashobora kumwanduza, ndetse nuko yabana n'umuparteneri we iyo amufite. Yego, hari kare Dr Emmanuel hari uburyo yatubwiye Josiane, atubwiye ko ngo hari ukuntu ngo bagenda bakicara muri romari, hari imyumvire mu by'ukuri abantu bagenda baba bafite. Icyo gihe mwebwe mubigenza mute iyo nk'uwo muntu abagannye afite iyo myumvire, akubwira ati njye rwose ni ibi nakoreshaga cyangwa numvise na mama yakoreshaga ibi cyangwa ibintu nk'ibyo, mubigenza mute, mumutwara gute uwo muntu? Uwo muntu rero icyiza ni uko aba anatujije ukuri, kuko nibura tuba twujije uruhande arimo. Ariwe rero n'ushobora kuza ahubwo akavuga ko n'ibyo atabikora kandi anabikora yanataha imiti yo kwa muganga ananayivanga n'izo romari yavugaga. Kubwo amahirwe rero nk'uje akatuviza ukuri turamusobanurira. Niyo abonye ibisubizo biturutse mu bizamini yatanze muri laboratoire, akabona neza ko izo romari yakoresheje igihe runaka n'izigihe icyo zimufasha, naryo ubwo ariryo ni isomo, kuko abonye ko yahereye kuri romari ntacyo zamufashije, ibimenyetso byariyongereye cyangwa se byagumye aho biri, araje n'ubundi turasuzumye urwaye tumusanzemo. Ni isomo rya mbere ry'uko ibyo nta kintu byamufashije. Icya kabiri tumugira inama ko igihe cyose ufashwe n'uburwayi atari byiza kwivura cyane ko uba utazi impamvu y'ubwo burwayi. Icya gatatu igeze kuvuga ku ngaruka zituruka kuri buriya burwayi, hano ubwo ari iriya yo kuba umuntu yagira ubugumba gusa. N'umuntu tuvuga utwite agafatwa na buriya burwayi afite amahirwe menshi yo kuba yavamo, afite amahirwe menshi yo kuba umwana yavuka igihe kitaragera. Ingaruka nyinshi muri rusange. Hanyuma niba atari n'umuntu utwite natagira n'ubwo bugumba, ashobora no kugira infection zizamuka mu myanya y'ibanga zikagera mu miyoboro y'intanga, imiyoboro cyangwa se n'inyuma yaho akaba yagira ibibyimba twita abcès, rimwe na rimwe bikazamuviramo no kubagwa, rimwe na rimwe bikazamuviramo nyine icyo twaza tuvuga cyo kuba atabyara. Urumva rero izo ngaruka nyinshi zingana gutyo iyo zimusobanuriye, tukamugira inama y'uko n'uwo babana aramutse amufite yakwivuza. Tukamushishikariza ko n'abamwigishije izo romari
abashije kubageraho ushobora kubabwira ati ibyo mwambwiye ntabwo ari byo nagiye kwivuza bigenda uku, umusanzu nawe aba atanze kandi bijya bigenda neza. Mutubwire ese abagore bafite iki kibazo cya infection bakunda kuza kwa muganga byihuse cyangwa akenshi baza bitinze? Biterwa n'imyumvire ya buri muntu. Nko ku bajijutse abize baragerageza kuko baba bubaha iriya myanya y'ibanga bafiteho amakuru. Ariko nk'uko nabivuze harimo abatinda babanza kugerageza, babanza kwishakira imiti ku ruhande bo bakaza batinze. Ariko cyane cyane mu bari mu kigero cyo mu giturage aho usanga no kugera ku mavuriro atari hafi, barabinegirija kuko burya Abanyarwanda usanga rimwe na rimwe bakunda kwivuza ikintu kimurembya, ikintu kimuhitana, ikintu abona amaraso. Ariko aravuga ati ninishima rimwe birakira. Ejo n'ejo bundi akazaza atinze. Umubare munini wo wabona ko ari uwabivuza batinze. Kandi nk'uko yarabivuze mu ngaruka zigira buriya tutanabivuze nk'uko yataka imyanya y'ibanga, imyanya myiyororokere buriya ni kimwe mu bintu bizana bihungabanya umudendezo w'abashakanye. Aho iyo umwe muri bo yagize infection batangira no kwitana ba mwana. Rimwe na rimwe akumva yanabihisha undi ko yagize infection kugira ngo atamukeka. Ariko uko infection zigenda ziza twavuze ko hazamo bwa buryarya hata mu myanya y'igitsina, arababara kurya n'igihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina ashobora kubabara, agasigara yumva nabitinye cyangwa adashaka kubikora. Ku buryo bishobora gutera umwuka mubi mu rugo rw'abashakanye kugeza n'ubwo bashobora no gutandukana cyangwa hakaduka izindi ngeso zitari zisanzwe bitewe n'ikibazo cya infection zitavuriwe ku gihe. So ikibazo cyo gutinda kwivuza rero kirahari mu gihugu, mu baturage bacu kirahari, ari nacyo twashishikariza abatwumva bose n'Abanyarwanda muri rusange ko bajya bivuza igihe bagize ibimenyetso. Harimo uvuga ati jye sinivuza ndanywa amazi bigashira, cyangwa nkakoresha nkabyihorera bikikiza. Nibyo Imana uburyo ki yaturemye yaduhaye ubushobozi bw'uko umubiri wacu ushobora kugira mikorobe urwanya, ariko akenshi bigenda bigaragara ko ziwuganza. Aho kugira ngo rero ufashe ya mikorobe kukugirira nabi, byaba byiza ugannye abaganga bakareba icyo bagufasha kuri ubwo burwayi. Hari abantu bashobora kubagana bakavuga ngo jye ntago nzi uburyo wenda iyi infection yaje, usibye mwebwe nk'abaganga, ibigo nderabuzima byo bikora gute kugira ngo bifashe aba bantu bafite ubu burwayi bwa infection? Minisiteri y'Ubuzima yo ibyitwaramo gute ndetse na RSOG muri rusange babafasha bate? Minisiteri y'Ubuzima ifite uburyo yashyizeho bwateganyijwe kandi bunoze bwo gufasha bariya bafite izo infection. Ubwo ntabwo ari buri wese wagera ku rugero rw'ibitaro rwo hejuru cyane, ariko hari uburyo buriho, hari protocole zirahari z'ukuntu bagomba kuvurwa, hari na laboratoire ku bigo nderabuzima zirahari, iby'ibanze birakorwa kandi n'imiti y'ibanze irahari. Ubasha kugera rero ku rwego rw'ibitaro by'akarere cyangwa ibitaro bya reference, ni uburyo byose byananiranye ariko ku kigero cyiza kandi gifatika ku kigo nderabuzima bafite iby'ibanze byo gupima infection, bafite n'imiti y'ibanze yo kubahabwa, ndetse ikigero kinini zose kugera ku kigo nderabuzima hakiri kare bahakirira. Haba hari ingamba zidasanzwe zo gufasha cyangwa se zo gukangurira abagore bafite iyi ndwara cyangwa n'abazayirwara cyangwa kugira ngo bafashe aba bantu kugira ngo ubuzima bwabo buzagende neza? Haba hari ingamba nk'uko yabivuze, ingamba yaba iza Minisante, yaba abafatanyabikorwa nka RSOG mu kwigisha abaganga, mu kongera umubare w'abaganga, tukagira umubare uhagije kugeza ku rwego rw'amasantere de sante n'amaposte de sante kandi bafite ubumenyi buhagije. Ibyo birakorwa haba kuri Minisante, RSOG na za kaminuza mu kwigisha abo bantu. Hagakora protocole yo kuvura ya infection idafite ibimenyetso bikabije, ya indi ikabije, kugenda bazamura mu nzego. Hagakorwa n'ubukangurambaga ndetse n'uby'umwihariko ku bice cyangwa ku byiciro runaka bishobora kwibasirwa na za infection cyane. Tufashe nk'abadamu batwite, umudamu wese utwite akigera kwa muganga, ni kimwe mu bizamini bikorwa niyo bwaba budafite ikimenyetso kugira ngo urebe ko ufite ama infection. Hanyuma umuntu wese wundi uje kwa muganga avuga ububabare bwo mu nda, muganga iyo amusuzuma, kimwe mu bizamini ashyiramo n'icyo kureba ama infection kirimo, kuko uretse no kuba ama infection yagaragara mu myanya ndangagitsina, iranazamuka ikagera mu myanya yo hejuru, mu ruhago ndetse no mu kumpyiko, bikaba byakwangirika.
so ni ukuvuga ngo ubushobozi bwo kuvura izo ndwara mu gihugu ubu burahari no kuzisuzuma. Yego, Dr. Josiane, haba hari imiti cyangwa se uburyo umugore yakagombye gukurikiza kugira ngo yirinde kongera kurwara izi infection? Yego. Ntabwo ari imiti, imiti ubundi tuyikoresha ku muntu warwaye, aho umuntu utarafatwa cyangwa se wafashwe na infection zikaba zarakize, uburyo tumusaba tumwigisha isuku niyo y'ibanze, kuko infection twabonye kare zituruka ni uburwayi buterwa na mikorobe. Mikorobe rero zituruka mu mwanda. Isuku rero aho ariho hose, isuku mu bwiherero se, isuku mu myenda y'imbere, isuku ku mazi akaraba, isuku ku bwoko bw'amasabune akoresha, isuku kuri buri kimwe cyose gishobora kwangiza imyanya y'ibanga. Ubwo ni ukuvugamo amazi yo gukaraba, imyenda y'imbere se uburyo ayimesa, uburyo ayanika, hanyuma igihe yagaragaje akamenyetso ko ariko kose akihutira kugera kwa muganga. Hari umuntu ushobora guhita atekereza agahita avuga ati ningira ikibazo mu myanya y'ibanga yanjye ndahita niruka njye muri farumasi bampereze agati icyo gihe cyangwa umuti cyangwa icyo gihe nk'uwo muntu wamubwiye iki muri kano kanya? Uwo muntu rero namugira inama yo kutabikora, kuko ntabwo muri farumasi nubwo bamuha umuti ntabwo baba bamusuzuma, ntabwo baba bamenye mu by'ukuri se icyo kibazo ni ikihe, kiri guterwa n'iki. Bamuhaye umuti kuko aje awusaba, simpamya ko agenda akababwira ngo munsuzume hanyuma mumpe umuti ugendanye n'ubu burwayi mfite, aho wowe hari ukuntu aba yarujisha umuti w'umuntu runaka awuvuze akavuga ati uriya muti mbese reka nanjye ngende ari wo mvuga, agenda awukwenta, kuko aramutse ari umuntu ushobora kuvura uburwayi bwe yajya kwa muganga. Impamvu rero yitabaza farumasi ni uko aragenda akwenta umuti avuga ati uyu muti niwo nshaka. Inama rero namugira ntabwo ari byo, kuko uburwayi bushobora kuza cyangwa se ikimenyetso ashobora kucyumva giturutse kuri infection, nibyo si kimwe nuko gishobora guturuka ku bundi burwayi birenze infection, bwakabaye buvurwa bukanakurikiranwa hakiri kare. Uburyo bwiza rero kujya kwa muganga bakareba impamvu y'icyo kimenyetso. Aho wenda n'ikindi nakongeraho, tujya tugira abadamu benshi uguhamagara cyangwa akaza akakubwira ati nubwo ama infection wambwiye agati nagura muri farumasi cyangwa wampaye agati nkigendera nta kizamini ko ari infection mbizi, no mu kwa mbere nari nyirwaye na mukuru wanjye yarayirwaye. Aho icyo tubasobanura cyane tubabwira ko infection ni ijambo rivuga uburwayi, ariko harimo mikorobe zirenga 1000 cyangwa 100 zishobora gutera infection z'ubwoko butandukanye, kandi izo infection cyangwa izo mikorobe zikavurwa n'imiti itandukanye. Burya rero iyo usabye ngo mpaka hagati cyangwa umuti nagura, uba ugoye wa muganga kuko ntabwo azi uwo ari bukubwire. Ashobora kukubwira umuti wa trichomonas kandi urwaye candidose, ashobora kukubwira umuti wa bacteriovaginosis kandi uruse warwaye syphilis cyangwa warwaye umutezi. Aho rero burya ni impamvu habaga nkuko yarabivuze kumenya ngo niki ndwaye, niki kiri bumvure. Iyo bikozwe nabi rero usanga umuntu avuga ngo narivuje byarananiranye, ako se bavuye iki? Niho hakunze kwiyomboga. Dr. Josiane, hari uburyo yatubwiyemo mu kanya atubwira ko umuntu aba agomba gukora isuku, agakoresha amazi meza. Uretse gukoresha amazi meza, nahe mabwiriza y'isuku umuntu agomba gukurikiza kugira ngo yirinde izi infection? Ubundi iyo wakoze isuku wakoze byose. Ni ukuvuga ngo ku isuku harimo kwirinda, kandi ahubwo kwirinda biruta kwivuza. Ni ukuvuga ngo ya toilette yawe isukura gute, amasuvetoma urayamesa, uyanika ku zuba. Abantu usanga bafite umuco wo kwanika munsi y'igitanda amasuvetoma cyangwa ku rutara. Oya, ntayanika hanze abaturanyi bakayabona bakandoga. Oya, amasuvetoma agomba kwanika ku zuba kuko muri iriya lumiere harimo reyo cyangwa ubushobozi bwo kwica za mikorobe. Hanyuma iyo tuvuze isuku y'ahantu, burya uzari umwanda wambara urawubika, isahani uriraho ukayoza ukayubika, na hariya ahantu hagomba kugirirwa icyubahiro. Iyo wavuze kuhagirira isuku wirinda kuhazanira ibitari ngombwa, kuko hari ibyo ufite byawe, hari mikorobe zawe ubana nawe, hari umugabo mubana mumenyeranye, iyo umwe muri mwe agiye ku ruhande ashobora kuzana ibiva amahanga, kandi ibyo bivuye hanze yanyu nabyo bihinduka uburwayi muri mwe. Kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina n'abantu batandukanye mukavangavanga ibyo mutunze muri myanya ndangagitsina, hanyuma kwivuriza ku gihe igihe mwagize ibimenyetso cyangwa mwagaragaje uburwayi.
Reka tujye kuri kino kibazo Dr. Josiane, kuba umuntu yakoresha agakingirizo byo byatuma bikumira iyo ndwara ya infection? Ego hari zimwe mu ndwara nk'uko twakunze kubivuga, indwara zandurira mu myanya banga. Hari izo ngizo agakingirizo harazitangira. Ariko hari n'izindi ndwara zindi infection zitandura mu myanya, zitandurira mu mibonano mpuzabitsina, ahubwo zandura bitewe n'isuku nkeya. Namwe twahoze tuvuga gukoresha toilette ivuyeho n'undi muntu ufite izo infection. Kwambara se imyenda y'imbere idakorewe isuku ya nyayo. Gukoresha amazi arimo umwanda. Izo ngizo urumva ahantu zihurira n'imibonano mpuzabitsina. Ariko izandurira mu mibonano mpuzabitsina zo zakingirwa zatangirwa n'agakingirizo. Birumvikana mu buryo bwo kwirinda harimo gukoresha agakingirizo ku ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, hakabamo n'isuku ku ndwara zandurira mu mwanda. Gusa iyo wavuze agakingirizo kuba karwanya izo ndwara ntabwo kazirinda 100%, kubera ko binaterwa n'uburyo ki kakoreshejwe, kandi nako ubwako ushobora kwikoraho ni ryari wakambaye, ni ryari wagakuyemo, ushobora kugabanya ubwandu bwo kwandura zimwe mu ndwara nka sida n'izo zindi z'imitezi twavugaga, ariko uburyo ki wakambaye uko wagakoresheje bishobora nabyo gusiga amahirwe make yo kuba wakwandura. Ni ukuvuga ngo rero ni amaburakindi ari kugira ngo ukore imibonano mpuzabitsina idakingiye aho bitari ngombwa, wagakoresha ariko ntiwizere 100% ko utagira icyo wakora, nabyo birashoboka. Kuko harimo n'abantu bazagirana amakimbirane ati ni gute wanyanduze kandi cyagiye turi kumwe twarakoresheje agakingirizo. So nabyo ntago ari 100%. Yego, tugana ku musozo, watubwira nk'abagabo ni uruhe ruhare rwanyu kugira ngo mufashe abagore mu ndabikubaza nka dogiteri ariko nanone ndabikubaza nk'umuganga, I mean nk'umugabo. Ni uruhe ruhare noneho mugira mu kugira ngo mufashe abagore kutandura iyi ndwara ya infection? Niba uri umugabo ukaba ufite umugore cyangwa ufite mushiki wawe cyangwa ufite mama, ushobora kumuganiriza ku makuru ufite. Donc icyambere ni ukumenya amakuru ko izo ndwara zibaho. Yego. Umugore wawe kwirinda kumuca inyuma kuko ushobora kuzana infection ukuye ahandi. Kutamuha akato igihe yarwaye ukumva ko ushobora kujya kumuvuza kandi infection zishobora no kuva ahandi atari uko wamuciye inyuma. Ko wamuherekeza kwivuza bibaye ngombwa, ndetse nawe bagusaba ko wivuza cyangwa ugafata imiti ukaba wayifata, kuko hari igihe abagabo twigira ati bindeba ngo njyewe nta kimenyetso mfite ndiyizi genda wivuze wenyine, ndetse rimwe na rimwe bamuha imiti uri bufate ukayanga ugasanga uramukondanye. Hari abajya baza babapima babaha ibisubizo ko batarwaye bagahita barakarira abagore babo, urabona ko wanzaniye ubusa, ni wowe urwaye, izi mikorobu zikura hehe? Ntabwo ariko biba bimeze kuko n'imibiri yacu uko iteye biratandukanye, no kugumana amamikorobe biratandukanye. Icyo tugomba gukora ni ukubaba hafi, ni ukurinda kubongerera ibyago byo kwandura, ni ukumva amabwiriza muganga yaduhaye twembi. Yego. Dr. Josiane, ni ubuhe butumwa wahereza abagore muri rusange barimo kutureba kano kanya? Abagore muri rusange nabagira inama. Ntabwo kurwara infection bivuze ko ari igikuba cyacitse. Nta nubwo kurwara infection bibakiraho icyaha. Ni indwara mu zindi. Ushobora gufata nyine umudamu, ishobora gufata n'undi uwo ari we wese. Abagore rero by'umwihariko nabagira inama icyambere yo kugira isuku. Isuku ubundi ntabwo ari ibyo tubabwiriza cyane abenshi, abayifite bayikomeze n'abatari bayifite bayigireho bitewe n'ingaruka twagiye tubona ziterwa n'ama infection. Icya kabiri nabagira inama yo kudaca inyuma y'abo bashakanye. N'ufite umutware ni mubane kandi mubane neza. Usibye no kuba wagira izo infection, uko umuca inyuma ni nako ushobora no kuzana n'ibindi bibazo. Ariko tukiri kuri icyo cya infection, ko ukorana imibonano mpuzabitsina n'abantu batandukanye, niko uzana na microbe zitandukanye, niko harimo n'izishobora kwanduza uwo mwashakanye. Icya gatatu navuga, igihe umubyeyi, umudamu, umukobwa agize ikimenyetso, yigira ipfunwe ryo kwisuzumisha, najye kwa muganga dutangirize ingaruka hakiri kare zikibona. Igikurikiyeho ni uko igihe cyose abonanywe uburwayi, yikumva ko
umuti arawufata uyu munsi yakumva ibimenyetso bishize ngo arekere aho, ibyo ntabwo ari byo. Bagira inama ko niba uburwayi bugaragaye agahabwa imiti na muganga, nawufate mu gihe cyagenwe, vise yagenwe igihe cya nyacyo. Uko ayifata nabi niko atuma uburwayi bugumaho, niko atuma n'ingaruka ziba nyinshi ndetse niko atuma uburwayi ikindi gihe iyo miti itazongera kumuvura. Yego. Dr. Emmanuel, tubwire wowe ni ubuhe butumwa wahereza abagabo kugira ngo bafashe abagore babo kwirinda iyi ndwara ifata imyanya y'ibanga? Ngira ngo bimwe nari nabivuze, icyo nabwira abagabo nk'uko na mugenzi wanjye yabivuze, iyo ubana n'umuntu muba mubana kandi mubana muri byose. Icya mbere ni ukumurinda, ni ukutamuzanira ama infection uvanye hanze igihe wamuciye inyuma. Igihe mugiye gukora imibonano mpuzabitsina kugira isuku kandi mwembi, umudamu agakaraba n'umugabo agakaraba, kuko umugabo ukurikije uko bateye hari igihe ajya ku bwiherero, umwanda cyangwa n'inkari zikaba zamujya ku ntoki, cyangwa ntakaraba avuye gusoba, cyangwa undi akamusuhuza atakarabye, yagera ku mudamu akumva aramukorakoraho nta kibazo. Tubagira inama yo gukaraba cyane nabo bakagira isuku. Icya kabiri ni ukumva ko niba barwaye cyangwa bagaragaje ibimenyetso, kuko bo bibigirizaho nkana cyane ugereranije n'abagabo, utagomba kumuha akato cyangwa ngo umuterane wumve ko ari we nyiri ibyago gusa, kuko hariya muba muhasangiye mwembi. Kumwihanganira yaba igihe atabashije kurangura amabanga ye neza kubera uburwayi cyangwa ari kwivuza, akabanza agafata imiti yandikiwe. Bishobotse kumuherekeza kwa muganga, nawe ukumva inama abaganga bakugira kugira ngo ubutaha uzabashe gukomeza kumurinda. Kuko akenshi nyine nk'uko nabivuze, abagabo dukunda kuzamura intugu twavuga ngo twe nta bimenyetso dufite, nta kibazo mfite, ariko rimwe na rimwe natwe twabanduje, hari rwa rugero njya nkunda gutanga. Yego. Yego. Reka tugushimire cyane Dr. Emmanuel ko witabiriye kino kiganiro. Murakoze cyane. Reka dushimire cyane Dr. Josiane ko witabiriye kino kiganiro. Murakoze cyane. Yego. Reka namwe mbashimire cyane mwe mwese mwabanye natwe kuva ikiganiro gitangira kugeza kano kanya. Ikiganiro ni RSOG Talk Show, njye nitwa Gaga Amahoro. Reka tuzasubire ubutaha, mugire umugoroba mwiza.